Aka gakino mumaze kubona, mwabonye uburyo Wamaze kubona cyangwa, okay. Bamaze kubona, suzi ko twabaye. Nizere hari abantu twigeze Na umuntu ajya we wa umurage nyawe. Wa nyawe, nubwo bakubwira inama zawe. Oya, ntabwo twanze ko, ntabwo twavuze ko inama zo muri bridal shower atari nziza, ariko twabigereranyije kuko twumvaga ari cyo kintu gishobora guhita kigaragara n'abantu bose bashobora guhita biyumvisha, nka kuriya dukina twe tutavuga, ariko nyamara twashaka kuvuga ko Hello, hello, muraho neza? Twongeye kubaha ikaze kuri Aaron and Sonia. Reka twizere ko mumeze neza cyane. Nanone ikindi kintu cya mbere nabanza kubabwira, ndabashimiye cyane nanone byimazeyo ku bantu bakoze subscribe. Niba hari uwarebyeho, ibintu birasa neza cyane pe, birasa neza cyane, ni ukuri Imana ibahe umugisha. Tibagiwe na comments nyinshi kandi nziza. Nziza. Abantu mudukunda, ni ukuri natwe turabakunda cyane cyane. Noneho aka gakino mumaze kubona, mwabonye uburyo Wamaze kubona cyangwa, okay. Bamaze kubona, suzi ko twabaye. Nizere hari abantu twigeze gukora agasa nka kariya tutavuga, batangira kutubwira ngo ikibazo muri comment, ngo ikibazo cyari amajwi, ariko niba mwarebye ukuntu Niwo kameze, mwihariko wacu, ntabwo nta majwi ajya azamo. Nako nundi byaba bibangamye, kuko urabona hari ukuntu kaba kihuta, ukuntu kihuta ntabwo amajwi ahita aziramo, kandi urumva kuvuga ngo namwe mubitekerejeho amajwi ajemo byaba ntabwo byaba biryoshye. Twebwe niko tubikunda, cyangwa se niko nyine nibwo niwe mwihariko wacu, dukunda ibintu bigaragaza ibikorwa. Wabibonye ko uyu munsi tubagiye impeta. Nawe ubundi, okay. Umukino wari umeze kuri, twavugaga kuri bridal shower. Oya, urebye nta nubwo ari bridal shower twashaka kwanga. Twe turi kwerekana, urumva, nyine nk'hariya twavuze ngo ni ngo reba inama za bridal shower zikirimo, ngo umuntu noneho ngo zashizemo. Ubundi uriya mukino ukuntu wari umeze, urabona twatangiye tugaragaza kwa kundi umuntu, bridal shower mwese murayisobanukiwe, za nama zihabwa umukobwa witegura kuba umugeni, ugasanga witegura kuba umugeni cyangwa se umugore, ukuntu bamugira inama: uzakora ibi n'ibi, uzatwaza umugabo gutya na gutya. Noneho tugaragaza akaza apakiye. Za nama akizifite gutya, noneho nyuma y'amezi bikunze kubaho, wenda ngiye madamu sindamenya ngo bimeze gute, ariko nyuma y'amezi 2, 3 ukabona ibintu byatangiye guhinduka. Yabaye we wa nyawe, apana n'inama zavuyemo, zashizemo. Nayo mpamvu. Ariko urebye ikintu kinini twashaka kwerekana cyari nyine Umuntu twashaka ajya kwerekana umuntu ajya we wa umurage nyawe. Wa nyawe, nubwo bakubwira inama zawe. Oya, ntabwo twanze ko, ntabwo twavuze ko inama zo muri bridal shower atari nziza, ariko twabigereranyije kuko twumvaga ari cyo kintu gishobora guhita kigaragara n'abantu bose bashobora guhita biyumvisha, nka kuriya dukina twe tutavuga, ariko nyamara twashaka kuvuga ko nyine umuntu mu rugo aba agomba kuba we nyawe, apana bya bindi cyangwa ugerayo, se, okay, urumva, ugatangira kwimenyereza umuntu ngo nzajya ngukorera udukweto, nzajya ngukorera utunze, kandi uzi ko utazagomba kubikora. Biba Ni byiza nayo nyine, mpamvu, cyakora mbabwije ukuri, niyo mpamvu ngiye bakiza. Wagira ngo wenda nari nyirimo. Narambwiye ngo mva, njyewe nubwo baguye bridal shower yawe bakakubwira gutya na gutya, iyanjye imeze uko, wihangane. Okay, bashobora no hari n'utuntu njye numva bababwira ngo ujye uvuga ngo "Ese mutware, urarya mbere yo koga? Ese mbanze mbagereze amazi?" Nyine ukumva harimo ibyubahiro byinshi. Rero njye narambwiye ngo Ariko nanone utarongeraho ikindi, ntabwo ari ukumvisha abantu ko icyubahiro umuntu aba atagikwiriye, ya, ariko nyine umuntu abe wewe wa nyawe. Oya, unakora ikintu uzi neza ko uzaguma gukora. Cyane. Cyangwa se ugasanga nk'ari ahantu twagaragaje ukuntu umukobwa umugore, okay, yatangiye aza abikora neza, nyuma akaza guhinduka. Oya, ahubwo wowe niba wiyizi, ntabwo niba wiyizi, gerageza wenda kuvuga ngo mbere y'igihe, wenda se niba uzi ko mufite n'ubushobozi, shaka umukozi atangira abikurikirana hakiri kare, unagaragaze ko ibyo bintu wowe utabirimo, ushaka umukozi. Nyine utabishoboye, wereke umuntu intege nke zawe, Hakiri kare. amenye se ndagutwara gute, ni gute tuzajya dufatanya kugira ngo ibintu bigende neza. Kuko iyo watangiye ikintu ukagitangira werekana neza, iyo hageze kamwe kakwisoba, niko nabyita. Oya, ariko ni nako Nyine bikunze bituma kugenda. ubona ko hari indi mpinduka, bize habaye iki. Oya, ni nako bikunze kugenda, yaba mu gitsina gabo cyangwa se igitsina gore. Byanze bikunze, iyo turi mu ruhande rwo gukundana, bya relationship yo gukundana, umuntu icyo umumenyereje nicyo afata. Ubu njye ntabwo nka kuriya twagaragaje nkuramo inkweto, sibyo, mu gace ka mbere agifite za nama, nta kuntu azaza ngo azinkuremo mbibone njyewe bihita bingiyemo nk'aho ari akamenyero, bibaye akamenyero, ariko nyuma arabihinduye. Kandi turabizi neza ko twese, yaba igitsina gabo cyangwa igitsina gore, ikintu umukunzi wakumenyereje ugifata nk'ihame. Ubwo rero cyahinduka ugahita ugira ngo se umuntu twashwanye, se yabonye abandi, ibiki n'ibiki. Nyine twashaka kwerekana ko umuntu aba agomba kuba we wa nyawe, akereka umuntu uko ari, n'umuntu akamenya ese intege nke zawe ni izihe, ndagusupportinga gute, ibintu nyine. Niyo mpamvu aka gakino twakinnye, okay, muri comment namwe mushobora kugira ibyo mutubwira, mukatubwira gutya, mukavuga ko mukumva ese umuntu agomba kwitwara gute. Ese nanone nuza ukamugaragariza uko umeze mudafite ubushobozi, nk'uko nari bivuze ngo mwashaka umukozi, nuba mudafite ubushobozi kandi bigomba gukorwa neza, ubwo byagenda gute? Okay, muri comment namwe muratubwira uko mubyumva. Nyine twe tuvuzeho gakeya. Nk'uko yari abivuze nyine, muratubwira ukuntu muri comment mwe mubyumva. Ese n'icyo umuntu akwiriye gukora? Ese koko kwiyerekera umuntu wowe wa nyawe wese, nk'uko twe twari turimo kubivuga, ese ni byiza? Ushobora kuba twe twumva ko ari byo byiza, ariko ku bandi wenda atari byo byiza. Nyine Hari ikindi kintu urumva umuntu okay. yakora. Nese ngewe hari ikibazo hagati aho nibaza. Okay, twagakinnye bitewe n'uko tugutekereza, ahubwo rero ndibaza ngo ese umuntu ajya ahita okay, nabyigaragariza kandi ubushobozi budahari, bizagende gute? Ese umugabo ajya abyakira gute mu gihe noneho umugore we yamwigaragarije yuko atabashije kubikora? Guys, turabakunda cyane, mukomeze muduhe comment zanyu, ni nziza cyane, turazikunda, kandi muduhe n'inama z'ibyo twakora, ibyo mwemwe mwifuza. Nongera kuboneraho gushimira abantu bari gukora subscribe cyane, ndetse okay, hari n'abantu bari kutwereka urukundo, hari abadusabye umva, hari abo sinzi niba ari feelings zabarenze, batangiye kudusaba no kudusura. Umva guys, buri wese wumva yuko yadusura, watuganiriza buri kimwe cyose, natwe turi open kuri we, yaza akadusura, turahari. N'abantu batarakora subscribe, ni ukuri mudukorere subscribe, turabibasabye. N'ama like menshi na comment zanyu mukomeze muzongere, turazikunda. Bye bye. Bye.